ubwo bukeye ya masaha aragogera aranyandikira ndamusubiza ndamutavuga se ko nafatangiye wigeze unyoherereza mwatavuga ngerega wowe ngo mba mbona ngo uri kunyigiraho nabi ndaba gute se atanga ngo ke ngerega ngo niyo fanto ushaka ngo ngengo ngizo ngo n'utuntu duke cyane umuntu wenda utarakomeza yarari mu Rwanda uwo muntu nari mu Rwanda okay abarambwiye ngo ngengo ngiye kugusaba akantu ngo nukemera ngo ndakugura ibirenze byo ndavuga nta kibazo ahita ambwira ngo ndashaka ngo video yawe ngo ndashaka ngo kuba video ngo y'iminota ngo itatu ngo nyine ngo nta nambaye wambaye ubusa nambaye ubusa maze mpita mvuga maze ahita avuga ngo ngiye ukinyohereza ndahita nkohereza 100,000 gabana bino bintu babigize business urikumva nk'ubu mani hari umwana bajye bashuka hari nk'abantu bajye bashuka urikumva bagatanga izo video zabo noneho akayimuha ari ibihe byose atayimuhaye mu munota urikumva akayimuha nyine nka video nk'uko nagwa video bari abana barabacuruza urikumva nawe aragenda mani njye maze kubona ko ibintu by'aba business hari nk'ejo ejo ndinumvishe sinzana kuri nimero yanjye pe gusa ibishoboka byose byanashoboka ko yabaye kuri YouTube urikumva akayifata kugira ngo wenda anayirebe wenda agire ibindi ayikoresha ikazanagaruke ansebye nyine igihe cyagira umuntu akagaruka akagusebye da aba ati iyi sura nagari yawe uri gukora ibi bintu njye nyine nabiketse nyine ko ari umuntu unzi cyangwa uzi hano mu rugo ushobora gufatirana nyine mu bibazo nk'ibyo ni abantu benshi rega bafatirana mu bibazo kwambika abageni dukodesha imikenyero myiza ingeri zose amakote meza dekorasiyo nziza dekorasiyo mu masare dekorasiyo zose navuze zose ufite n'imodoka dutwara abageni dutwara abantu bari VIP bashaka gutembera umuntu akeneye imodoka nziza gutemberamo ubukwe muri gahunda zose turahari ku bwanyu ngo dutere iyo nkunga reka nongere ngo ikaze nongere kwifuriza ibihe byiza cyane wowe wakoze subscribe kuri channel ya Rwema Solutions reka nkwifurize ibihe byiza kandi wowe udukurikira uherereye mu bice bitandukanye birimo n'igihugu cyacu cy'u Rwanda abantu muri Kenya United States mwese ndabasuje mbaye peace nge nitwa Beton Sam ndi kuri kamera imbere ya kamera rero ndi inyuma ya kamera imbere ya kamera ukamabona Arine niwe dusanzwe dukorana nk'uko mumaze kumenyera twagaruse rero duherutse gukorana ntiwari mweretse kumubona ko imbere ya kamera nge nari maze iminsi ndi muri tour zitandukanye abantu bagiye babibona nganira n'abantu bagiye batandukanye abantu bagiye babibona ko hari abantu batangiye kwifuza kuba baganira natwe muri comment section baratwandikira bashoboye kuba twabonana twarabonanye n'undi muntu wese wumva twakorana ikiganiro nka hari n'uwo nabonye uvuga ko ashaka gukorana ikiganiro na Arine ni babiri hari uwabivugiye kuri kamera ariko hari n'uwo byanditse muri comment rero ni karibu ntago bibujijwe iyi gahunda ni Rwema rero yatangiye avuga ko gutumira abatumirwa cyangwa se undi muntu wese wumva ashaka kugira ikiganiro atanga cyakubaka sosiyete nyarwanda ari karibu rero mbahaye karibu narabamenyesha ko iyo gahunda ihari reka ntangire nihera ikaze Arine umeze ute meze bon amore y'imana bane nanjye nawe duhorane makuru ya weekend weekend ni meze neza sibyo nyine akabeho ako yari meze neza ukora ahantu hose pe makuru ki rero nyine ubwo makuru ya weekend sikura yambwiye amakuru ya weekend se kari menshi ra muri weekend waraboze sobaze weekend yego naraboze na makuru nayo ku mihanda yo ni menshi bihagije ako ndashaka ko mana yanjye abakuru yanjye rero iki cyumweru
arasekeje aranababaje. Aba mane bakuru arasekeje pe, ariko nyine urundi ruhande birababaje. Sinzi impamvu nyine ngiye mba hari ukuntu nyanseka ibintu bidasekeje, mbibona ko bidasekeje ko nkanga nkabiseka. Ariko mba mbwo rero mutere sitari hasa ko nangiranye inkuru. Arimubajije amakuru yawe? Nangiranye inkuru zitaba. Ubwo nagiye kubona umuntu aranyandikiye, niba ari uwakuye nimero hano kuri ntabwo mbizi. Ngiye kubona umuntu aranyandikiye afite igihunga cyinshi ngo hello, nyine arambaza amakuru kangubwira inkuru yose ukuntu yatangiye. Ndashaka kujya ngira amatsiko. Ni umuhungu? Niba ari umugabo. Niba ari umuhungu gusa nyine abonye asa nk'umugabo. Okay. Niko nyine uko yampaye amafoto ye nkamubona, isha ni umuntu ukuze pe. Yaguhaye amafoto ye? Ntabwo yaguhaye ifoto ye. Yampaye amafoto, nta nubwo yampaye ifoto. Uzi uko yampaye amafoto ye? Yampaye amafoto nyine nko muri 20. Agaragaza ibice byose by'umubiri se cyangwa ni mu isura? Wese agaragara ahagenda atemberera, ahajya asohokera, imodoka, inzu. Yarangije inyuma y'aya mafoto anyereka n'ibikorwa bye. Warugiye kugura inzu se? Ni kwa kundi nyine umuntu ahita akubwira ati ngiye nkora iki? Nkora ibi nyine. Rekane kubyivangamo cyane ko mbese. Nuko njya kubona umuntu aranyandikiye ati bimeze bite? Kandi fresh amaze neza. Ahari ukuntu umuntu ukwandikiye ugahita ubona ko mukwandika afite igihunga ari kugira vuba. Mpita ngo uyu ngo nese arambwira ngo ni kanaka aribaraguzwa nyine. Ambaza irindi zina ry'undi muntu. Ndavuga ngo ushana wapi? Ndavuga ati ntago ari wahita ambaza none urindi. Ndavuga ati nese ikibazo wari ufite si kirangiye, ntago ari ngiye washangaga. Ndavuga ati ariko ntari twamenyana. Ndavuga ok nitwa Rine. Ok. Ari niyo meze ute, meze neza. Ndavuga ati none se ko numva nyine ari kumbaza utuntu twinshi tunyerekeyeho. Ndetse ko wamenye ko atari ushaka atari we, ntakuntu buriya nakureka ko hari ibintu byinshi ndimo. Hari ukuntu umuntu ahita ashaka ko mumenyana, mba ashaka kumenyana nanjye. Ndavuga ati ok turakomeza turaganira. Ambaza ibyo nkora, ndamubwira ati vuba wampaye amafoto yawe. Gutanga ifoto buriya ndagorana. Ndavuga buriya se ndabasha ntabwo bikenewe, nyimuha iri viyuwanse. Nyimuhari ko imeze ihita ivaho, maze abinjira abo ngo suri kwikeka iki? Atavuga ok kankubanze. Nurongere nagiraga ngo ni umuntu turi mu rugero rumwe, naramuganirizaga nk'umuntu turi mu rugero rumwe. Njya kubona ngo bisa amafoto nka 20 kabisa. Mbona ni umuntu mukuru mpita ninyamo. Ndavuga ni umuntu rero ndi gusubiza uku. Yemura n'umuntu mukuru wiyubashye, abantu usa neza, udukositimu, ahantu asohokera, ubona nyine ko wiyubashye pe, asohokera n'ahantu heza. Ubwo sinzi ukuntu aya nyirambwe nanjye muha yanjye. Numva biri ku ngoro ko muha ifoto imwe yanjye. Arambwira se ko mpaye, ndavuga ati rero mfite ikibazo nyine. Mpita mvuga ati nta fone mfite, baguhamagariyemo. Nyorere ajye ukora. Komeza ntacyo. Mpita mvuga ati rero iyi fone mfite ni nshyashya, na pike zanjye zirimo nyine, mwemeza wiki ki n'amafoto yanjye arimo. Arambwira ngo ok. Atangira arambaza se ibintu nkora ni ibyanjye? Ndavuga wapi, gusa nanjye mfite umupango wo gukora ibintu byanjye. Aratambwira ngo oke, ngo njyewe noneho njye ibyo nkora se nyine we yarambaje ngo mbese ukora iki? Ndamubwira ahita mbaza n'ibyawe se bwite? Ndamubwira ya n'ibyo mu rugo. Ndamusobanuye maze arambwira ngo oke mwiza bata, ariko nanjye nyine mfite gahunda yo kuzikorera, nta mpamvu yo kugumya umuntu akorera. Avuga ngo muri mu by'iwabo. Mwataba ngo yo ngo nkunze ukuntu uzi ubwenge, ngo nzi ukuntu uri umuhanga, ngo ngiye ngo nzagufasha. Karabaye bisaba ari umuterankunga aka kanya. Nuko ndabasa wo gukora iki? Ambwira sinzi kampani akoramo ariko afite yubakisha n'amazu. Mani yambwiye ibintu byinshi pe. Ho akagenda mani ingero bagahita nyohereza nyine amafoto n'ibiki hariyo nyine ibimenyetso nyine tu. Akenda bati menyanye n'umukire kabaye. Ako nyine ari umuntu mukuru.
akuze pe abaratangira avuga ngo mani nani isa twe tumaze tuganira nkumva maze abarambwiye ngo none se ngo nakuntu ngo twazahura ngo tukamenyana neza mita mvuga mani kuva hano mu rugo binerote naho ngiye guhura n'umuntu barumva bitabaho nta urabizi barumva nyine ntazi nyine ngira ubute bwo kuva mu rugo ndavuga ati rero nimbona kanya nzakubwira mani tambwira ngakomani ngo kuki uri kunyigiraho wadanje ndabaso wadanje gute ngo mani kuri kunyigiraho wadanje ndavuga gute se atambwira ngo mani ngo kandi ngumfashe neza ngo nakugirira umumaro ndavuga wangirira umumaro ndavuga okay ni byiza ko nubu nabo ndi kugufata nabi nyine ndi kugufata bitewe nuko nakubonye kuri umuntu mukuru ndi kukubaha nyine nk'umuntu mukuru atava ngo ya ngo wigendera ngo kungunga umuntu mukuru ngo ngerega nawe ngo uri umuntu mukuru ngo kuba uri kuganira nanjye ngo uri umuntu mukuru ndavuga yigo ndi umuntu mukuru ndabyemera ariko nyine hari nese ubu nkubwire sirenge nk'izo wenda naganira nk'uwo tungana ndavuga ati ntabwo bishoboka mata mwengerega kumfate neza ntabwo ari uko ndi kukubwira ndavuga nese ushaka kumfate neza gute ngo njye unyitayeho abatangiye aho kana ngo unyitayeho ngo nagukorera ngo buri kimwe cyose gishoboka ngo utanatekereza maze mpita nyine uwo muntu nawe tutangira kumwinjirira maze mpita mvuga eha nkwitaho gute ngo njye ngo ndashaka ngo ujye unyitaho ngo nkunde ikumva ngo ningusabe ikintu ngo ujye ugikora ngo nanjye buri kimwe uzajya ukenera ngo nanjye nzajya nyikora ngo ariko nanjye ubwo ngo buri kimwe nzajya mvuga nkumusaba ngo uzajya ugikora ariko ntubigirize ibintu uzi ngo ntabwo biseri ndavuga ibyo byoroshye ndavuga shaka nta kibazo ariko ubwo nahitaga ntangira kumva hari ukuntu uhita wimajina umuntu utangiye kukubwira icyo uba utaraziranye ugahita utangira kwimajina ibintu ashaka kukubwira njye nimajinaga nyine urabona hari ukuntu nk'umukobwa muhamagara ukaba wasanga muri hoteli abantu nyine hari abakobwa bajya babikora nabonye hari n'abajya bapfira mu ngo z'abandi ukagenda wenda bakabaranayo icyumweru njye nyine ibyo natekereje cyangwa ahubwo ati tujye ku gisenyi birakorwa cyane mukamaranayo igihe njye nibyo natekereje ndavuga oke kubera nabyo ntari bukore ndamwikiza kugira ngo umeze numve mwinjire nyine kubera nari nanjye gutekereza uyu muntu ibyo aribyo byose amafoto yanjye pe mba ndi gato ntiyaza ngo beshye amafoto yanjye ndi gato isi ntabwo ari kureba ko tutangana niko nahise ntekereza ko ndavuga ko kamwihorere numve ubwo yatangiye ndavuga ko ke kukwitaho yoo nzajya nkwitaho pe maze aba ngo nkunze kuri umwana mwiza ngo wumva vuba ndavuga cyane njye numva vuba maze aratangira ngo none aya nahise amubwira ngo rero iyi fone ndi gukoresha ntabwo ari iyanjye nubwo nakubwiye ngo si iyanjye ni iyanjye nshyashya ndetse ntabwo ari iyanjye tujya tuganira amasaha makeya ashoboka muha amasaha nyine ngo mba mfite telefone ngo mba nahitiye ngo sisiteri ngo mukuru ibiki nyine nsaba ibintu mubeshye ko nabona ga ari kuvuga ibintu bitari kumfasha ngewe bitari kugufasha kandi cyane azaguha icyo ashaka kubera ko uzi se naramubwiye bebetse maze ngusobanurire namuhaye njye amasaha ndabona uyu muntu ntabwo kubera ko nabonaga uko umwandikiye ariko asubiza kandi sinkunda kwandikira umuntu uhita unsubiza ako kanya ukabona tayari unanatinda kwandika agahita avuga ngo hasi kutansubiza nyine nkabona afite amashyushyu nyine aba ashaka ngo akwandikiye uhita umwandikira kandi hari igihe nshyiramo nk'iminota itanu narasubiza ntabwo nazabishobora akamuha amasaha nzajya mbafite telefone ndabona ati guhera saa saba mba mfite telefone kugeza saa kumi z'amanywa ntitambwira ngo oke ntitambwira kubera ko nari ntumisha afite amafaranga ntitambwira ahase kuri uwo mukire nta kuntu wahakumara ingenyika kuba nabona abari n'abasikamo ntitambwira ati se kuri uwo mukire nta kuntu wangurira fanta arasekera ngo ushaka fanta ngo yangaye ndabasha ntareba inyere ibihumbi icumi aho ngaho ngewe biramaza mpaye atavuga ngo oke ngo ndabikora mwita mvuga nanjye bita nitanguranwa muherezana nimero muherezana n'amazina bibaruyeho byose aba nyine ndabatoke telefone bayinyatse sawa
mba nyine ndamwihora sinongera kumusubiza ubwo bukeye ya masaha aragogera aranyandikira ndamusubiza ndamutavuga se ko nafatanye wigeze unyoherereza mwatavuga ngerega wowe ngo mbambona ngo uri kunyigiraho nabi ndavuga gute se atangwa ngo ke ngerega ngo niyo fanto shaka ngo ngengo ngizo ngo nutuntu duke cyane umuntu wenda utarakomeza yarari mu Rwanda uwo muntu nari mu Rwanda okay abarambwiye ngo ngengo ngiye kugusaba kantu ngo nukemera ngo ndakugura ibirenze byo ndavuga nta kibazo ahita mbwira ngo ndashaka ngo video yawe ngo ndashaka ngo kuba video ngo y'iminota ngo itatu ngo nyine ngo nambaye wambaye ubusa nambaye ubusa maze mpita mvuga maze ahita avuga ngo ngiye ukinyohereza ndahita nkohereza 100,000 ngo ukibinyohereza ndahita nkohereza 100,000 nyine ndumirwa ngo bitara amatara ndavuze uyu muntu binanyandikiye nibyo mbihereza n'undi muntu avuga ati wewe ibi bintu umuntu anyandikiye avuga ati shama icyo ni igisazi nuna bigiha ikirete kigende ndavuga oke rero kubera hakuntu baba bifite n'ubukene bw'amafaranga mpita mvuga oke oya nayo se kandi mpita nahise mubwira navuga ati oke nahise nakuntu wabanza ukayama nanjye nkabyohereza nyuma ndavuga nakuntu wameza aya mafaranga nanjye nkaba nkohereza nyuma ahataba ngo ukanyumvira ukuntu ngo ujye uruhanya ngo abandi bana ngo baba bari redi ngo bahita ubwo byumvikana ko hari abandi bana batoya abasanzwe akora abikora nyine tu mwandi bana ngo baba bari redi ngo umuntu agahita bahereza amafaranga yabo nanjye ndavuga ati oke nanjye rero noneho nanjye ndikuba ati nayama ndahita mubroka n'ahantu arajya kundega mpita mvuga ati ese nanjye buriya nta kuntu wahita uyamereza nanjye ngahita nkohereza ibyo ushaka maze aravuga ngo mani ngari nari namubwiye izina ryanjye ngari ngo ushangura ngo urakarangare ngo usana nyuzi ko ngo wasigajwe inyuma n'amateka nuko yambwiye ndavuga gute ngo koko nk'100,000 ngo utarenze iwanyu ngo urashaka kubyanga ndavuga ega nanjye sinabyanze mpita mvuga ati noneho ngiye nanabikora mukumva mpita mvuga ati ngiye nabikora maze avuga ngo nuri kubuzwa n'iki mpita mvuga ati mpita najya kumuha impamvu mpita mvuga ati reba telefone ntabwo ari iyanjye telefone ndi gukoresha ntabwo ari telefone ndi kukuvugishaho ntabwo ari iyanjye wowe ngurira telefone nungurira telefone wowe uzajya umbwira icyo ushaka kubera ati na telefone azaba ari iyawe wari wowe wayinguriye byumvikane ko narwike ko nzaba mfite maze arambwira ngo none se wayikoze kuri iyi ndabona ngiye mfate telefone ya mukuru wanjye nyisuzugure nyikorere ibyo bintu ndabona ngo none ngo uri umwana ngo kudahita ngo ubisiba mpita mvuga oya ndabona ati hari ukuntu ajya nungura agaza agahita yinyaka ati si ubwo ayinsa arebye akabisangamo hari ukuntu umuntu ahita atangira kugufeka nyine akwereka ko nabyawe nawe nibyo ahise atangira no atumbona turi gushyogozanya nire duta dutangira gushyogozanya mvuga ati tubireke n'ubundi ntabwo nza nguhaye nimero sinzi niba wayikuye numva nyine nanjye kumubwira nawe kubera ko tena yumvikanishaga ko afite amafaranga ahubwo nayatange ahubwo ngashaka ngo manguhe nyine ishakaga ngo muhereze ibyo ashaka nimara kumuhereza nawe ngo ame amafaranga nyine kubera ukuntu nendi no kumubeshya ngira nta nabyo nariwe nta nayo nari bumuhe pe umuntu wakwimye ifoto n'ibindi ntabwo yabiguha nakandi ndabase ndagumya gusigara n'uyu muntu nganuko maze mpita mwandikira hasa nta nubwo reba kunduta nabonye n'ubundi nabonye n'aherezo n'ubundi njye nacyo ashaka nawe ati nayama ndahita mukatira mpita niciraho noneho mbonye ko nayo ari bumi ndabona nta mpamvu yo kugumya n'umwanya njye mutaho umwanya n'amafaranga ari bumi ndabona se nta nubwo reba kuri nduta maze ahita avuga mpita aravuga ngo gute kandi kuganira nawe ngo ubwo nguruta gute ndavuga icya mbere cyo nubwo wambeshye ngo uri umusore uri umugabo urashaje pe ni nuko nanditse namwandikiye sms ni nk'igitabo kuko ntabwo nyinshi nkoresha voice yanjye twese twarandikaga ndavuga urashaje pe
bihagije cyaba naka emoji kari kumwereka kashaje ntima ndot nubwo waba utari umugabo iti kigaragara cyo urashaje ufite n'umugore n'abana kandi ubwo waba utabafite uri kundeba ngiye mfite imyaka mike cyane ishoboka nawe ku ifoto ubwawe uri kubireba nyine ukabona ko mfite imyaka mike ndati rero sindi kwiyumvisha ukuntu wifata ngiye umwana ubyaye ubyaye kabiri ukambwira ngo muhereze ifoto ati ifata nawe umwana wawe ari kumubwira ngo atange ifoto ye ari urugabo rungana nkawe ruri kubivuga ni nuko nandi ngamba ati ikintu kingana nkawe ndavuga ati rero mva nkubwire wa mugabo we uri umukirepe uko wabinyetse niba ari nako biri simbizi kwa yari ari kumbwira projet ngejo ndazajya muri Canada ngibiki anyibaraguzwaho nyine ibintu nazo bitampi we bimufitiye umubare ko ngiye nawe ndyumva ndyumva ati rero niba ufite amafaranga niba utanayafite ntabyo nzi kuko sinkuzi wasanga unifotoreza ku mazu y'abandi ukaba wazi ukabinyereka nyine mu rwego rwo kuguhereza ibyo ushaka uri kumva ariko ibyo aribyo byose ibyo wigira pe uri umugabo ukuze ufite ubwenge warize yego wabinyeretse urakora ariko uri ikigoryi na bagenzi bawe mujye mukora ibyo bintu muziranye ntujya wicara iyo ureba ati dore ibigoryi bigenzi byanjye ati dore ibicucu bigenzi byanjye urumva ndangije ndayimwoherereza atinda kunsubiza akagiye kunsubiza aravuga ngo ngo burandebye n'igihagararo cyanjye usandi ikigoryi nyine ngo uransuzwe muri make ndavuga ye iyo utiyubahishije wowe utiyubashye njye nta cyubahiro nkugomba habe namba azi kubera ko ibintu wavuze byose ni iby'ibicucu nyine ni iby'abantu batize kandi ni iby'abantu baciriritse kuko ukuntu nakubonye ukuntu usa ntago usa nk'ibigambo uvuga ndati kandi kwirirwa mushuka abana b'abandi mubashukisha amafaranga mubahereza ayo mafaranga bakabaha ibyo mushaka muri aho mushaje nawe ujye utekereza ku mwana wawe bari kubimukorera nawe ari gutanga ubusabwe bakamwa ayo mafaranga uri kuvuga nawe akurira muri iyo mico nyine sinibuka ibintu namwandikiye gusa naganishagaho ndi kumuha impamvu mugatewe nta bwenge ufite umuntu narakosheje kumutuka pe mugati nta bwenge afite ashoga neno mani kankubwire bino bintu ega mani bino bintu babigize business urikumva nk'ubu mani hari umwana bajye bashuka hari nk'abana bajye bashuka urikumva bagatanga izo video zabo none akayimuha ari ibihe byose atayimuhaye mu munota urikumva akayimuha nyine nka video nko nagwa video bari abana barabacuruza urikumva nawe aragenda mani nge maze kubona ko ibintu by'aba business hari nkore jonde numvishe y'umugabo wari ufite umugore nyine n'abana umugabo biba ngombwa ko aza kuva mu kazi nyine ubwo akazi ke karangira baramwirukana mu kazi yicara mu rugo umugore cyaze ngo yari afite aka business gatoya umugabo agira abwira umugore ati kiriya cyumba ntihazagire umuntu wongera kukigeramo kiriya cyumba nuko wafata icyumba kimwe mwo muri iyi nzu bati kiriya cyumba nta muntu wemerewe kugeramo ajyanamo mashini ajyanamo udukoresho nyine tumwe na tumwe ati n'isuku mujye muyihora nzajya nyikorera umugabo aragenda ashingayo biro nyine guhera mu gitondo akicarayo kugera nimugoroba umugore mani ngabo ni amafaranga atangiye kwinjira ngo umugabo agatangira gusohoka akajya hanze y'igihugu akajya ngo za Canada yo akongera akagaruka nyine ahubwo umugore nyine akaba ati seka ngaburira nabyitaho nyine nite ko kazakora umunsi umwe umugabo agira uku ngo ari nimugoroba arasohoka nyine ava nyine mu rugo aho yibagirwa gukinga cya cyumba ngo gusa cya cyumba umuntu agikoragamo yari umukozi wo muri urwo rugo ngo niwe wajyaga nyine kugikoropamo ngo ariko umugore kumukoreramo nyine amasoko ariko umugore ntabwo yabaga abyemerewe umukozi ngo ari mu kazi umugore aravuga ati cyari wajya kuhakoropa kuhakora amasuku kuko tudaheruka kuhakora umudamu arinjira yinjiye ngo avugana n'undi mushuti we nyine kuri telefone w'umudamu nyine amuhamagaye ngo abona mashini iteretse aho kwa kuri nyine uvuga uri no gukora muri mashini avuga ati ako kandi ibintu biri muri mashini ukumva abanza ngo nyine password nayo yarazi ngo ariko ashyizemo izina ry'umwana wabo ivamo ngo agifungura yarumiwe
ngo yabonye wa mugore nyine yabonye murumuna we ngo umukobwa uvukana n'uwo mugore ngo ni murumuna we ni murumuna we ukumva ngo hari neza umukobwa uburese gato umukobwa uvukana n'uwo mugore ukora amasuku cyangwa no bari kuvugana kuri telefone n'uwo mugore nyine nyirurugo uko nyirurugo ngabona isura ye hari hajya ni ya program iyambura abantu busa AI ni biki AI se ni byo bakoresha nyine abona wa mugabo aragenda gafata isura y'uwo mukobwa urumva agashaka nindi body nyine y'undi mukobwa wundi akabihuza ako nyine akoresha ya sura ya mukobwa urumva akohereza abantu bakamuha amafaranga undi mukobwa meze ute nyine agashaka nk'umukobwa nk'abakobwa yenda baranye nyine bashyira amashusho yabo hanze bambaye ubusa akayohereza nk'umuntu uri hanze nk'abazungu cyangwa nabo mu Rwanda abandi bajya babikora ndikumva akabohereza nyine ayo mafoto nabo bakamuha amafaranga asanga nyine murumuna we bamukoramo akazi kandi bivugwa yuko ngo murumuna we ngarazwe nyine ngabantu ngo baramunkoze yanze nyine kumuvuga izina amukoramo akazi nyine kandi nawe urumva nukumwica nyine hari ingaruka byazamugiraho uwo mugabo nyine byageze nijoro ngarataha atashye yinjira muri kakumba asohoka areba ari kureba nabo mugore akimara avuga ati ninde wageze mu cyacyumba umugore ahita amubwira ati gacisha make nabimenye ibintu birirwamo umugabo ahita agira ubwoba ngo umugore we agiye kumurega ahita yanduruka afata imyenda mike afata na pasiporo ye ahita agenda umugore ngo ajya abaza mu nshuti ze ngo umwe muri bo arambwiye ati rero yagize ubwoba ko zamurega ukamurega bakamufunga ahita yigendera nyine ubwo urumva tena yangije isura ya mukobwa kuko abantu wenda hari abajya bamubona bakaba ati iki gikobwa kitwicuruzaho urumva rero bivuze ngo n'utu tuvido bajya bakabana urumva batoya nyine nazo bazikoresha muri ubwo buryo akaba arayiguhaye ukabona abanda yimuhaye ama ibihumbi ijana nyamara bizamubyarira andi menshi kurushaho bakaguho kagira ngo uyitanze kuri uwo muntu umwe wenyine kandi nawe agiye kugenda zitanga ahandi agucuruza abana rero nubwo buryo bari kubakoramo akazi nabo rero bakabagurira amatelefone bakabashuka kandi n'ubundi zaba y'amatelefone bari kubagurira ari kuva ku mibiri yabo bo batabizi bazi ngo bayihaye ngo biri safe ngo babihaye nyine ngo umuntu umwe nubwo buryo bari kubakoramo akazi bo batabizi niyo nkuru urakoze cyane ni ikintu nita nkubazaho njye numvise misomo nanone uwo muntu urona wenda reka mbise mbisanisha n'iki gihe wenda numve hari ukuntu buriya iyo ugize ibibazo mu buzima buri hari umuntu hari abantu babereye kuzimya umuriro ntekereza ko buri ugize ibibazo hari ukuntu ubugiye mu muriro reka nkoreshe icyo kinyarwanda kugira ngo mvuge icyo nshaka kuvuga iyo ugiye muri uwo muriro rero harimo hari abantu mu nshuti zawe cyangwa se batari no mu nshuti zawe baba baje kuwuzimya harimo n'abandi baje kuwucana urumva rubona sikandari abayeho hano mu rugo umusaza akaba adahari ibintu byinshi byagiye bivugwa genda havugwa ngo ubukene ibintu nk'ibyo wenda ntabwo tugiye kwishyira heza sibyo ntabwo ibyo ari byose iyo umuntu adahari ntabwo ibintu bigenda nk'uko byagendaga hari ibintu biba bigabanye kumva nyine ko niwe umutware mu rugo utekereza ko uwo muntu waba warakwandikiye agende kugusukisha amafaranga utekereza ko ataba yarashingiye ku kuba wenda yagufatirana muri situwasiyo yaba iri hano mu rugo akavuga ati ibyo ari byose karashonje gakeneye amafaranga umusaza arafunze ntabwo ukabona ibyo gashaka ati reka nze ngatemo nyine nkakoresha n'ibindi ubitekereza iki nta sano byaba bifitanye nanjye ndabitekerejeho nkumva byose nyine nagiye mbirebaho ndavuga ati byanga yuko wenda uyu muntu yaranze kuko ntabwo ambwira ngo umuntu yamuhaye nimero kuko yaje ari kwivugishwa ngo umuntu yabaye nimero ngo none nyine yibeshye wasanga ngo yibeshyemo umubare bigahora nimero yanjye urumva naho tena naramusobanuye ko atari njye agakomeza agashaka kumenyana nanjye
Nase nyine mbibona ndabate uyu muntu anyandikiye anzi. Sinzana kwa nimero yanjye pe. Gusa bishoboka byose byanashoboka ko yabaye kuri YouTube. Nakumva akayifata kugira ngo wenda anayirebe wenda agira ibindi ikoresha ikazanagaruke ansebye nyine. Igihe cyagira umuntu akagaruka akagusebye da. Abati isura nagari yawe uri gukora ibi bintu. Njye nyine nabiketse. Nabiketse nyine ko ari umuntu unzi cyangwa uzi hano mu rugo ushaka gufatirana nyine mu bibazo nk'ibyo. Ni abantu benshi rega bafatirana mu bibazo. Somo rero uha urubyiruko wenda muri ya gahunda yacyo yo gukebura urubyiruko rero mbivuye buryo ni iki wabwira urubyiruko wabwira cyane cyane abana b'abakobwa muri mu kigero kimwe mbese wababwira iki mu gihe bari mu bibazo mu gihe muri situation yose yari yose baba barimo kuko hari igihe nyine ubona ari nk'umwana wenda wende nuko wabaye intwari ikambivuge gutyo cyangwa se ukaba umunyamakenga ukaba wabona ibyo bintu mbere cyangwa se ukaba wabitekerezaho mbere ariko ari nk'umwana ushobora kugera muri ibyo bibazo akaba adashobora gutekereza situasiyo mu rugo cyangwa se ngo anihe niyo ndagagaciro akavuga ati reka aya mafaranga arazi ubuntu nshobora kumuha video imwe nk'uko wabivuze nshobora kumuha video hanyuma ibintu bikagenda bikarangira n'ubundi ni video imwe n'abamuhaye ntawe cyangwa se ari wati ngereka muhe video imwe nayo yampamite mu broker urumva wagira iki ni abakobwa ndashaka abakobwa nihe nama wabagira cyane cyane badafite n'akazi nyine umuntu kugufatirana mu bibazo ari kukwereka amafaranga byanyewe ko nenyine ari ukuntu wumva umutima uyashaka urikumva ariko wenda niba ariko njye nkunda kugira amakenga n'ubundi ntago nzi ntago nyine njye mpita mfa ikintu ubundi njye ntekereza ko kizangeraho ingaruka cyose njye nyitekerezaho kabiri ndareba bati iyi video ni inyimuha ni nkora uku nguku akenshi uzi ikibazo se akenshi nyine ikibazo abantu bangana wenda nkanjye cy'abantu to gatoya bagira bo barebera ibintu no munsi ukareba inyungu z'uno munsi ako nureba igihombo bizaguteza ejo bundi nyine nugira aho ugera umuntu agata kumanura kubera ya video nkumva nge nicyo ngenderaho ndabona ati ninkora iki icyo cyose ngiye gukora ndabona ati iki ni igikora ntago wenda ubu ngubu mwabanye mu kibazo nabindi bibazo bitanu ndaba nikururiye hari ukuntu dukemura ikibazo kimwe urikumva ariko ugasanga uhiteje ibindi bitanu kandi wakemuye kimwe cyonyine remana ikintu nabwira ikindi cya mbere nabwira bari kubakoramo akazi bari kubacuruza mwebwe mutabizi ukajya ngo urayimuhaye azajya yireba wowe wenyine kandi nawe ifite akandi kazi ko kuzihereza abandi akamba kuko na papa wawe cyangwa se na uncle wawe ha none ate nakamubwiye niba uyimuhaye urugero na papa wawe ajya akora ibyo bintu nawe ajya agura utu video ajya asaba nk'umuntu utu video nyine twana wambaye ubusa urikumva papa wawe nawe akayigwaho nawe akabona amahereje umwana we ajya kibyo bintu se bizaba muzareba na mutazajya kureba avuga ati naroreje mana ikindi nanone nyine ababyeyi nanone kubona umuntu yinjiranye ikintu gihenze rimwe kabiri gatatu umwana yinjiranye akinjirana ikintu cya danje ugeraho urebemo da ugeraho utekereze nyine ahantu ari kubikura nakwerekana ari kubikura ko nabo batari kumucuruza kuko wenda bari kumuha udufaranga duke y'ibihumbi ijana ni menshi ariko ntabwo ari menshi nk'ayo ahabwa wowe ariko kugurisha kuko iteka iyo video azaba arayigurisha ku bantu batandukanye wa diaspora ama amafaranga menshi wowe yagushukije bya yombi ijana n'ejo yongera kwa kindi abakugoye agatelefone k'ibihumbi magana abiri cyangwa magana atatu ukumva we yagukoreyemo miliyoni hari abantu babigize akazi ariko akaba ariko akazi yigirira nabindi binakora wowe akagoza kuguhaga muri miliyoni akaza akaguha ibihumbi magana atatu kandi byo kugushoka kugira umuhe niba uno munsi aguhaye ibihumbi ijana ukamuha imwe ejo azaguha magana atatu umuhe enye agutegeka no gukora ibindi birenze kureka ko akomeza guha amafaranga aguha bya bihumbi ijana nawe ukomeze uvuga ati uyu muntu ni umuntu wanjye kumbi nawe akujya kugukoramo akazi y'ikintu sha mana bajye bagira amakenga pe umuntu nabwira ikintu wagitekerezeho kabiri batekereze n'ingaruka kizagira akanya gishobora kutakwereka ingaruka ngumva akanya ukabona nta kibazo pe ariko hari igihe kigera utangiye kwiha amahoro urikumva bagahita bagarura cya kintu niho nyine usanga wariteje ibibazo
birenze cya kindi kimwe wari ufite. Rero ngiye kugira ngo nye muri ikibazo kimwe niteze ibindi bizanagira ingaruka kubazankomokaho. Nareka cya kindi kimwe nkashaka kundi nyikemura nabinyujije mu bintu bizankurikirana igihe cyose. Yego. Nkushimire umwaba utanze ubuhamya. Yari story twatangira ari story ariko numvisha ibyo byose nyine ni story nego n'ubundi ubuhamya se burabwo ntiburi muri story kuko story ni ikintu kiba cyarabaye yego urakoze ariko ibyo byose nyine bibere urugero inshuti za Arine cyangwa se bibere urugero abakobwa batoya bari muri kigero gito cyangwa se nta myaka bifite ubikora cyangwa se n'uwo byabaho wese ibyo bintu bimubera urugero dore hano hanze abagabo baba barekereje bashaka kugira ngo barambike umuryango wose hasi niba umusaza yiviriye ku mihanda cyangwa se akaba atagihari bitewe n'impamvu wenda zabayeho hakaba hasigayeho umukobwa we urumva ko habatangiye no gucengeramo abandi bavuga ati nta kare reka dushaka ukuntu twakagira gutya uriya wenda ntitwamufungisha reka mvuge gutyo ntiyafungwa ariko wenda reka dushaka ikindi kintu dukora gikomeza gusiga izina ry'umusaza icyasha cyangwa se famiye ye urumva ko nyine ni ibintu biba biteye ubwoba cyangwa se biba binababaje ariko by'umwihariko tukebura abakobwa rwose mugerageze mushaka amafaranga yanyu njye numva bavuga ngo ibintu ngo by'ibisaza ngo nibyo ngo biba bifite amafaranga ngo biyatanga ariko mwumvisha rino uburyo muri iyi weekend yatatswe akatakwa n'umuntu ukuze ubona ko ari umuhanga kandi nyine ngiye cyo ntesenekereza nuko yaragambiriye nyine kugendera kuri situation ihari sibyo akavuga ati umusaza naramushatse wenda reka mu ati icyo nashatse wenda nakigezeho reka mvuge icyo twashakaga kahava ibyo twamwifurizaga wenda twashakaga kapfa ariko ntiyapfa arafungwa ati none rero na nuri ya maraso ye turi kubona ukimwigiraho ukuntu ukivugishwa ibiki nawe uhita umushaka buri hari abantu bagira urwango utamenyana uruva vuba ati tugomba kubatsemba sorry ukoresha iryo jambo ariko reka wenda ndikoresha abantu baze kunyihanganira tugomba gukoresha tuvuga ati umuryango wose tugomba kumaraho nk'umuntu ufite nk'urwango ariko ntekereza ko ibyo bintu bidakwiye mu banyarwanda b'abanyarwanda sibyo kugeraho niba ufite ikibazo n'umubyeyi n'umwana aza kubigenderamo n'abandi kugira ngo nyine umuryango wose urambika asuvuge ati ngomba byose kubirangiza kuburyo ntongera kubona umuryango ibyo ntago bikwiye rero abakobwa twirinde mbese Arine ukwiye kuba careful hano sibyo ukwiye kwumva kwitonda kuko urumva niba umuntu twatangiye gutanga nimero niba nimero ziriho umuntu agatangira kuza guhamagara hano kuri YouTube akavuga ati mpahereza amafoto yawe wambaye ubusa ni ikibazo gikomeye bibera isomo n'abandi rero batekereza kuba ba cyangwa se batekereza kuba bashaka amafaranga mu buryo bworoshye binyuze muri izo nzira zidasobanutse ndabashimiye cyane nitwa Beton Sam ni Rirwema Solutions nagiye kuvuga indi cyane ni Rirwema Solutions reka ngusubire ngo kandi subscribe abantu rwose mwumva mwanyuzwe n'ubuhamya bwa Arine sinzi impamvu mbyise ubuhamya nyirumva ariko gye numva nyine binkoza ahantu abantu mumva munyuzwe n'ubuhamya bwa Arine mu muhepo re mu mugira inama kandi niyo mpamvu nyine ari hano abahabereye umusaza ntakwiriye kuhava kuko ngo batangiye kumpamagara ejo bundi hari n'abantu bazamutegera mu nzira ni urugero ntanze umva ibyo byose utangiye kubona ko hano hari n'abanzi kandi uwo mwanzi uba ugushaka bura ntago ari wowe abayanga gusa ahubwo abayanga umuryango wose reka mbashimire rero mukomeze kugira ibihe byiza iyi ni Rirwema Solutions.